Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV turabasuhuje mu izina rya Yesu aho muri hose Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Amina. Tugiye kwinjira mu mwanya mwiza cyane w'ijambo ry'Imana, ijambo rihumuriza, ijambo rifasha ubugingo, ijambo riduha ibyiringiro, ijambo kandi ritubereye ibyo kurya by'umwuka. Tubafite ijambo ryiza cyane Imana yaduhaye uyu munsi, uyu mwanya. Reka nsaba umukozi w'Imana abanze asenge. Kadusenge. Mana turagushima, turaguhimbaje, Imana ikomeye, Imana idukunda urukundo rwinshi, Imana iturinda, Imana itwitaho. Aka kanya Mana duciye bugufi mu mitima turiyoheje. Kubera ko tugeze mu mwanya ukomeye, umwanya wo kuganira na bene Data ijambo ryawe Imana, duciye bugufi ngo ubanze tubabare gukiranirwa kwacu, amakosa yose, amafuti yose tubonaho Umwami, uyatubabarire, maraso ya Yesu atwoza dutunganye, kugira ngo Mana uturebe utwishimire. Uyu mwanya tugiye kumara tuganira na bene Data ku ijambo ryawe Umwami, utubere umwanya w'umugisha. Mana, ijambo ryawe rigeho ridukura naho ridushyitsa, ijambo ryawe ritwungura ubwenge, ijambo ryawe ridukomeze kuko nibyo kurya by'ubugingo kandi niyo mpamba muri uru rugendo tugana mu bwami bwo mu ijuru. Urakoze rero kuguha umwanya mwiza uduhaye, uri umwanya w'igiciro n'ubuntu tuba tugiriwe. Mana, turabinezerewe kandi turabyishimiye. Turagutumiye rero hagati muri twe ngo uzubane natwe. Mana, aba ari wowe ubwira ubwoko bwawe icyo ushaka kubugezaho, ntaba ari twe Mwami, ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru. Urakoze rero, reka uyu mwanya wose tumara tube turi kumwe nawe, tuyobowe nawe. Mana, tukubere ibikoresho, uvuge kandi uherekeshe ijambo ryawe Mwami imirimo n'ibitangaza, kandi icyubahiro cyose gikomeze kuba icyawe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Urakoze cyane. Amina. Uyu munsi tugiye kuvuga ku ngingo abasenga cyangwa se abakristo benshi bakunda kuvugaho cyangwa se gukoresha, kuko ni ingingo ijyanye n'ibintu by'umwuka, ijyanye n'ukuntu Imana ikorana n'abantu bayo, ijyanye n'ukuntu abantu baba bategereje ibyo Imana izaba ikorera mu buzima bwabo no mu bugingo bwabo. Uyu munsi tugiye kuvuga ku bijyanye no gutegereza amasezerano. Amen. Kuko hari igihe Imana ikora ibintu itaduteguje, byanze bikunze ukabona Imana ikora igitangaza nawe ukumva biragutunguye, ukumva biragutangaje. Ariko haba n'igihe Imana iba yakubwiye ko hari ikintu izakora mu buzima bwawe, hari ikintu izaguha, igasa nk'iguteguza. Ubwo rero aho ngaho benshi, abanyamasengesho benshi, ndibaye kuri ijambo rigiye kudufasha kumva icyo kintu kurushaho, Imana igiye kudufasha tubyumve kurushaho. Abanyamasengesho benshi usanga bavuga ngo Imana yambwiye gutya, Imana yambwiye ko izampa iki n'iki, Imana ndi mu masengesho y'iminsi itatu, Imana yambwiye gutya. Cyangwa se hari umukozi w'Imana, Imana yantumyeho ambwira ko Imana imubwiye ngo ambwire gutya. Cyangwa se nawe ubwawe ukumva hari ijwi wumvise, ukumva Imana ikubwiye ikintu. Cyangwa se mu nzozi ukumva urose ikintu, ukumva ko bivuye ku Mana. Tugire kureba bumwe muri ubu buryo. Uburyo bwo gusubizwa cyangwa se guhabwa n'Imana itaraguteguje imbere y'igihe ibyo izakora. None ariko uyu munsi tugiye kureba uburyo bundi noneho Imana ibanza kukubwira ngo nzakora iki ngiki, hanyuma uzahabwa iki, utegereze, hanyuma nubona bimeze gutya ubwo ni igihe uzaba nkoze iki, kandi utegereze nzaguha iki ngiki, ibintu nk'ibyo. Tugiye kureba mbese ubwo buryo noneho Imana aba yakubwiye imbere y'igihe ko hari ikintu izakora mu buzima bwawe, noneho ugategereza. Reka rero nsabe umukozi w'Imana asome amagambo adufasha kumva ibi ngibi maze kuvuga mu ncamake.
ijambo ry'Imana rigiye kutuyobora turarisoma mu butumwa bwiza ubwo bwanditswe na Yohana igice ni icya mbere turahera ku murongo wa 29 tugere ku murongo wa 34 reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo haranditse ngo Yohana yita Yesu umwana w'intama w'Imana bukeye bwaho abona Yesu aza aho ari aravuga ati nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi uyu niwe navuze nti nyuma yanjye hazaza umugabo unduta ubukuru kuko yahozeho ntarabaho icyakora sinari muzi ariko kugira ngo yerekwe abayisiraheli nicyo cyatumye nzambatirisha amazi kandi Yohana arahamya ati nabonye umwuka amanuka ava mu ijuru asa n'inuma atinda kuri we icyakora sinari muzi keretse yuko yantumye kubatirisha amazi yambwiye iti uwo uzabona umwuka amanukira akagwa kuri we uwo ni we ubatirisha umwuka wera nanjye mbibonye mpamya yuko ari umwana w'Imana amen nakoze cyane amen ngo nanjye mbibonye mpamya yuko ari umwana w'Imana nanjye mbibonye mpamya anga harimo inshinga ebyiri cyangwa se eshatu ariko cyane cyane ndashaka kuvuga ku nshinga ebyiri ngo nanjye mbibonye habayeho ko Yohana abona iby'Imana yamusezeranije ko azabona hanyuma amaze kuyibona ahamya yuko uwo nguwo Yesu nyine ari umwana w'Imana urumva ko ibyo nababwiye mu kanya mvuga nti hari igihe Imana iguteguza ariko si buri gihe Imana iteguza abantu ariko ijambo ry'Imana ry'uyu munsi tugiye kwibanda ku gihe Imana yaguteguje kuko abakristo benshi bakunda kubaka aha ngaha ngo mfite amasezerano ngo mfite ajenda nanditsemo ibintu mfite ikayi nanditsemo iby'Imana yansezeranije bavuga bagenda nyine bavivura ati kimwe cyashubijwe n'ikindi cyashubijwe hasigaye ibingibi byerekana ko abahamya neza ko hari ibintu Imana yamubwiye none bakagenda bisohora akavuga ati kimwe kirashubijwe hasigaye ikindi ibintu nk'ibyo ahangaha Yohana yashaka yari kuvivura akavuga ati iki Imana yambwiye kuri uyu muntu Yohana yashaka ari kuvivura rwose ati kirashubijwe kuko nuko Imana yabimbwiye koko ya ubwo rero ni ukuvuga ngo uyu munsi tugiye kuvugana n'abantu bafite ibyo bategereje basezeranijwe nanone kandi twisegura kuko hari umuntu ushobora kuvuga ngo Imana yavuze kandi itavuze hari abantu benshi bategereza ko hari umuntu ubabwira ibyabo hari umuntu ubabwira ku buzima bwabo bifuza nyine ko umuntu yaza koko atumwe n'Imana ariko nk'uko tubizi ibintu by'umwuka Imana yacu n'Imana nyine Imana ni umwuka ariko habaho n'indi myuka ni ukuvuga ngo Imana itanga amasezerano mu buryo bw'umwuka nyine ariko noneho Satani nawe kuko azi ko abantu basenga aho yabategera henshi ari mu bintu by'umwuka Satani nawe hari igihe yohereza abakozi be akenshi hagiye baza batanga ab'Imana Satani hari igihe abakozi be bihuta kurusha ab'Imana kuko akenshi barahikunda kwihuta cyane ariko Satani kuba ko ari umuriganya n'umujura hagiye yohereza vuba vuba abakozi be bakihuta bakakubwira ibintu kandi ibi ngibyo tugenda tubibona abakozi b'Imana ntabwo ushobora gutanga urugero ariko hari umwe mu bakozi b'Imana nibutse wategereje isezerano rye ntiyabasha kwihangana neza mbere y'uko isezerano risohora Satani yicukamo amubwira ibindi
umuntu asoze isezerano ry'Imana atari Imana irisohoje arisohoza nabi iry'Imana iza kuza nyuma kandi ahubwo ya wowe yagize amahirwe kuko n'iry'Imana ryaraje hari igihe Satani akuzanira ibintu Pirate, Imana yari yagusezeranije iby'ukuri. Noneho tuvugiye nko mu bijyanye no gushaka. Hari igihe Imana igusezeranya uwo muzabana. Noneho nk'aho wasenze ngo utegereze ubushake bw'Imana, Satani agahita akuzanira byihuse cyane. Agatanga, nk'uko mubivuga, agatanga isezerano ry'Imana we akakuzanira. Agatanguranwa. Noneho waba udashishoje neza. Ugafata ibya Satani aho ugafata iby'Imana icyo gihe rero ufashe ibya Satani bikugwa nabi bikugwa nabi noneho ugasanga abantu nyuma bari kwitotomba ngo Imana ibirengana wafashe mu by'ukuri bitari by'Imana ntiwasenze ntiwategereje ubushake bw'Imana ahubwo Satani yakubeshye ubwo twe gushyuhaguzwa tugeze twihangana dutegereze kuko Yohana nawe mbere yuko Imana isohoza ibyo yamubwiye Yohana yirinze kuvuga ko uwo muntu witwa Yesu ari umwana w'Imana si uvuga ko Yohana atarabyizeye yenda si uvuga ko Yohana yari afite kwizera guke oya ariko yifuje kubikora mu buryo official nk'uko Imana yamubwiye ashingiye ku kimenyetso Imana yamubwiye niho yavuze aya magambo ati uyu ni Kristo ni umwana w'Imana kuko yari afite ikimezo simusiga Imana yavuganye nawe ariko tuvaneho yuko Yohana atarizeye ko Yesu ari umwana w'Imana ariko yategereje ikimenyetso yabwiwe n'Imana yamutumye yategereje ikimenyetso cy'iyamutumye kugira ngo abone gutangaza mu buryo officiel kuko iki ni ikintu gikomeye ni ikintu gikomeye isi yari itangarijwe yego kuko nubwo Petero nyuma yaje kuvuga ngo uri Kristo w'Imana Yohana niwe wabivuze mbere urumva Yohana wabivuze mbere abitangariza isi cyagomba kuba ari ikintu kuko gihagurukanye kwizerwa kuzuye gukomeye gushingiye ku kimenyetso Imana yatanze kandi Yohana bivuga yabivuze mu ruhame kuko mpamya ko yabivuze ari kuba mu bantu benshi urumva yari ari kubatiza kuri Yorodani abantu benshi cyane baje ari kubabatiza umubatizo wo kwihana ibyaha abantu bari kuza mbese bashaka kwihana ibyaha rero Yesu amaze kubatizwa kwa kundi Imana yamubwiye ati uzabona Yohana yabitangaje mu bantu benshi yabwiye abantu benshi kandi ubu ko kugira ngo atangazwe ikintu kuko we yabatirishaga amazi yego ariko aravuga ati kuko ku murongo wa 31 Yohana ubwo aravuga ngo icyakora sinari muzi ngo ariko kugira ngo yerekwe Abisirayeli nicyo cyatumye nza mbatirisha amazi ariko ahandi akavuga yuko kuba gukurikiyeho ngo keretse yuko ngo yantumye kubatirisha amazi yambwiye iti uzabona umwuka amumanukira akagwa kuri we uwo niwe ubatirisha umwuka wera urumva ko kugira ngo atangaze ko hari uje none kubatirisha umwuka wera kandi we yakoreshaga amazi iyo ni change ni changement ni uguhinduka gukomeye ni na update ikomeye y'ikintu gikomeye byagomba kuba bivuye kuko mu kimenyetso simusiga kivuye mu ijuru yego ntekereza nsanga ko nabitekereje mpamya kandi ko ari byo kuko Imana yayinspiriye bitewe n'uburemere bw'ikintu kigiye gutangazwa kigiye gukorwa Imana ishobora gukoresha ubu buryo bwo gutanga ikimenyetso simusiga gituma uhamya ibyo bintu abihamya avec fermeté abihamya n'ubutware na autorité kuko ni indekarasiyo ikomeye cyane Imana yibona ikintu ari ikintu gifite uburemere cyane ishaka n'uburyo izo n'ikimenyetso simusiga ku buryo ubivuga umusenye mu maso ukamureba mu maso ubona uvuga uti ibintu avuze nibyo yego kuko bishobora gutangaza ikintu
ntangaje none byaba atari byo bishobora kubaho ukavuga ntangaje none byaba impamvu turi kuvuga ibi ngibi ni uko no muri iyi minsi hari abantu bari gutangaza ibintu byinshi kandi bitandukanye iri jambo rero haririje nko kutubwira ko gutangaza iby'Imana ntago ari ugupfa gutangaza kwitonda kuko hariho umuntu ujya kumva ukumva avuze ibintu mu by'ukuri bikomeye bikomeye kandi akabibwira isi yose kandi ibyo bintu mu by'ukuri wabigenzura ugasanga ni ibintu bikuva muri we gusa kuko Imana yatanze n'umwuka w'ubugenzuzi kandi namwe bene data mubigenzuye ubuhanuzi bwose buvugwa mu by'ukuri ubona ko ibyinshi ari biva mu bantu bwabo cyangwa se biva no ku mwanzi ariko noneho ibiva ku mana nk'uko umukozi w'imana bivuze iyo mu by'ukuri imana igiye gutangaza ikintu gikomeye ku isi ishyiraho n'ibimenyetso kugira kuko imana izi ubwenge imana izi ubwenge kandi imana twiringira irakomeye irakomeye ntabwo ari imana ivuga buri kanya cyangwa ivugire muri buri wese cyane ubuhanuzi bwabaye bwinshi umuntu araryama akavuga ati imana yambwiye ibi undi yabyuka nawe akavuga ati imana yambwiye ibi noneho njyewe icyaje no kuntangaza ni uko ibintu bavanga imana yavuze bidasa noneho kibaze imana ifite indi mizingayi aho ngaho bene data tujye tuyibaza kandi tugerageze gusenga cyane kwegera imana cyane kuko turi mu minsi igoye iminsi y'ubuhanuzi bwinshi iminsi abantu bakora amadekararasiyo ngo avuye ku mana kandi mu by'ukuri atari byo imana yantumye imana yavuze reka mbabwire hari ntange urugero rumwe hari umuntu burya imana ni inyabwenge iki kintu yakoze kuri Yohana ni ikintu abatwumva mukwiye gutekerezaho cyane kuki imana byabaye ngombwa ko ibwira Yohana ko hari ikimenyetso izamuha suko imana yananiwe kureka Yohana akabitangaza gusa gutya ariko impamvu imana yemeye ko haboneka ikimenyetso ni uko hari agiye gutangazwa ikintu gikomeye muri iyi si gutangaza ko umwe mu bantu bari kuri iyo si abantu babonaga ko uwo muntu ari umwana w'imana kandi usa n'abandi bantu ariko hakabonetse dekararasiyo ivuga ngo nubwo mwamubonaga mu bandi bantu ntangaje ko uyu muntu ari umwana w'imana kandi ni ikintu gikomeye cyane njyewe nabatirishaga amazi ariko noneho ni umwana w'imana kandi uzabatiza umwuka wera ni ibintu bikomeye cyane impamvu abana bashyiraho ikimenyetso simusiga reka mutange urugero hari umuntu wigeze kumenya ikintu kuri iyi si ntabwo ujya mu mazina aza kumenya yuko isi izenguruka yego none aravuga tuva mbonye ikintu abantu ku isi yabaho nta muntu uzi ko isi izenguruka aravuga ati reka mbitangaze kuko ni ikintu mbonye nta mateka y'isi nta muntu wigeze abibona nta muntu wari ubizi reka mbitangaze ahita bitangaza koko kandi koko nibyo byari byo ati ndabatangaje yuko isi burya no kubona dutuje twicayeho gutya cyangwa turyamyeho gutya cyangwa tubona izuba riviye ngo ngire mbatangaje yuko isi burya izenguruka arabitangaza uwo muntu bati dore umusazi ariko uri muzima bwenge bamwe mu basomye bibiliya bati ariko wowe wize bibiliya ahubwo uwo muntu agira ubwoba aravuga ati ntangaje ntajya no kubizira ahubwo niba yaragize ubwoba niba yavuze ati yashidikanyije akaba ati wasanga nagenda nibeshye kandi nsubireho ibi bintu ntawamenya bitahoraho ati ntabwo uzenguruka ntabwo uzenguruka rwose abona nakomerekeje mu mbabare mwese bati ntabwo uzenguruka ati ntabwo uzenguruka rwose asa nk'ubyemeye ariko nyuma nibaza ariko irazenguruka arabivuga nubwo nababwiye ngo ntizenguruke oya isi irazenguruka urumva noneho habayeho guhuzagurika avuze ngo irazenguruka
nanone byabaye intambara byabaye ibazo n'uri baramuhagurukiye nziko banamwishe ariko mbere yo gupfa avuga ijambo rikomeye yumva ntabwo twinjiramo cyane muri siyanse ariko mu by'ukuri yarabizize abize mwese muri iki gihe muzi ku isi izenguruka ariko kubera ko atari ibintu bivuye ku mu buryo bw'umwuka ngo habe n'ikimenyetso simusiga cyo gukonveka abantu yabivuze ahuzaguriye na washidikanya cyangwa agira ubwoba kuko ibintu by'Imana ushobora no guterwa ubwoba ariko ntuhove ku izima kubera ko Imana yavuze kubera ko Imana yaguhaye ikimenyetso simusiga nishaka mbizire kuko hari abantu benshi hari abahowe Imana turabazi bavuze batumva nubwo mugiye kutwica ariko Imana iriho kandi iyo twemera abatawe mu itanura ry'umuriro mudutemo huko ariko ntabwo tuvuga n'ibigirwa mana abandi batawe mu rwobo rw'intara ati mu ntebo kuko conviction mfite uko nemera Imana ntabwo menyemera ko nayihakana ahubwo ndemera intare zindye niba Imana nibyemera kuko ishobora no kutabyemera urumva ko Imana ishaka kugukomeza mu byo utangaza iguha ikimenyetso gikomeye simusiga cyo kubivugana ubutwari ariko niho Yohana yaherewe ikimenyetso simusiga kuko Imana yamubwiye ngo uzabona umwuka amumanukiraho uzamenye ko ari uwo nguwo uzahita utangaza ko uwo nguwo ari umwana w'Imana Yohana kuko agiye kubona ikimenyetso amanukira abaye avuga ati ntangarije isi yose ko uyu nguyu mubona uyu nguyu ndi kubatiza ari umwana w'Imana ubwo ni Yesu nyine Yesu rero ni umwana w'Imana ariko turabihamije hano nta nubwo badufite nta nubwo badutera ubwoba ngo tubihakane Yesu ni umwana w'Imana turabihamije natwe Yohana yahamije ikintu gikomeye ashingiye kuri proof ashingiye ku kimenyetso Imana yamuhaye ahamya yuko Yesu ari umwana w'Imana nabwo turabihamije ko Yesu ari umwana w'Imana amina kuko ahangaha Yohana Imana yaramutoranije noneho imuha kuba integuza ya Yesu integuza ya Yesu iramutegura hanyuma nyine igihe kigeze ajya kuri Yorudani nyine yabatiza abantu umubatizo wo kwihana ibyaha ngo yabatirishaga amazi umubatizo wo kwihana ibyaha abwira abantu ati nimwihane muve mu byaha byanyu bantu rwose pe ukuntu byari bishoreye n'Imana abantu baraza inzego zose turage basanzwe abasirikare abacuruzi abantu bakomeye bose baraza kugira ngo bahunge umujinya uzi ko yaravuze ngo mwabana bishyiramo ninde babuye guhunga umujinya urumva ariko baraza narabikunze cyane yaravuze ngo intorezo igezwe ku giti ibintu birakomeye yarari mu gutwara kandi ati Imana ngiye kugosora mu masaka noneho abantu bumvishe imbuzi rero baratinya baza kubatizwa bakajya bamubaza ibibazo dukora iki icyaduha abantu bakihana icyaduha abantu bakumva ijambo ry'Imana mu mitima yabo bakisubiramo bakabaza dukora iki mu gihe nk'iki dukora iki kuko muri iki gihe cya Yohana abantu batinye Imana batinye ijambo ry'Imana Yohana yavugaga urumva mwabwiye ati mwabana b'ishyirahamwe ninde ubaburiye rwose kuko mbona mwabimenye ninde bababwiye sha baraza rwose bihuta cyane ndetse batanguranwa kugira ngo babatizwe bihane ibyaha nuko ahangaha rero yari afite ubutware noneho bwo kubabatirisha amazi ariko ibanga ryari rihari ryari muri Yesu uzabatirisha umwuka wera noneho abantu uko bagahunze uko baje kubatiza umubatizo wo kwihana ibyaha Yesu nabo baraserutse nk'umwana w'Imana Yohana ahamiriza ba bandi arabihamya nk'uko Imana yabivuze ati uzabona umwuka wera avuye mu ijuru akaza akamutindaho uwo nguwo nyine uzabatirisha umwuka wera Yohana arabihamya rwose afite ashize amanga arabihamya ati uyu ni umwana w'Imana ndabihamije Yohana akaba adufashije hano tumugusoza Yohana yavuze ngo nanjye mbibonye mpamya yuko ari umwana w'Imana nanjye mbibonye urumva mbibonyijemo ibyo twatangiye tuvuga tuti Imana niguha ikimenyetso
ugitegereze hanyuma numara kukibona uhamye utangaze uvuge ukore declaration ubwire abantu ikimana ishaka ku isi ubwire abantu ikimana ishaka ku itorero ryayo uyu munsi ubwire abantu ikimana ishaka kubanya amasengesho ubwire abantu musenga n'ikimana yabavuzeho ubonye ikimenyetso kivuye ku mana Imana yaguhaye cya gihe yego nanjye ngo mbibonye Yohana ati nanjye mbibonye mpamya yuko Yesu ari umwana w'Imana amen amen reka dusenge Imana Mana turagushimye kuko uri Imana nziza Imana ishobora byose Imana ibera hose icyarimwe Imana izi byose kandi Imana ijya yigaragariza no mu ijambo ryayo turagushimira rero ijambo ryiza uduhaye Yesu uri umwana w'Imana. Yesu urakomeye. Yohana yaraguhamije amaze kubona ikimenyetso kivuye mu ijuru nkuko yari yarabibwiwe n'Imana yamutumye arabati uwo umwuka wera azaza ukabona mutinzeho uwo nguwo nyine ni uwo nguza batisha umwuka wera. Yohana abibonye nawe arabihamya. Natwe rero dufite ibihamya bifatika. Yesu uri Imana. Uri Imana yacu twarakubonye mu bihe bitandukanye twarakubonye ukora ibikomeye twarakubonye wigaragaza dufite ibihamya natwe bifatika. Kuri Imana ishobora byose kuri umwami w'amahoro kuri Imana Imana idukuru urukundo rwinshi natwe turabihamije tubihamirije bene data kandi igihe cyose turabihamya kandi tuzahora tubihamya Yesu uri umwana w'Imana urakomeye uri Imana ikiza uri Imana itabara uri Imana yumva Imana ibera hose icyarimwe Imana itarobanura ku butoni Imana ikomeye natwe turaguhamije urakoze ku ijambo ryiza utubwiye ngaho rerekeje imirimo n'ibitangaza icyo yagikomeze kubica ibihe bidashira Amen. Amen. Imana bahimigisha bene data mu izina rya Yesu. Amen. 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 Amen.